reka twizere ko mumeze neza cyane aho muri hose, by'umwihariko niba uri umukunzi wa Insta TV Show, turagusuhuje cyane kandi tuguha ikaze mu kiganiro cyacu cyiza cy'urukundo cy'imibanire, aho ugenda urushaho gusobanukirwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe mu by'ukuri ibintu by'ukuri ushobora kwirinda mu gihe cyose ugiye guca inyuma umukunzi wawe. So igihe cyose ugiye guca inyuma umukobwa ukunda, uwo mugabo wawe ukunda, ibi bintu by'ubyitondera, kuko utabyitondeye bishobora kuzanira ibibazo byinshi mu buzima bwawe. So mbere na mbere yo gutangira video yacu uyu munsi, niba uri mushya kuri Insta TV Show, turakwakiriye kandi tukwibutsa gufungura inzogera y'umutuku ariyo subscribe, kandi aba rimwe gusa kandi like, ndetse ukwenesha kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu mu gihe cyose twabyaprodinze. Mu by'ukuri ukibona video yacu kandi like ni ingenzi cyane kuri twebwe. Hanyuma rero mu gihe cyose mu by'ukuri niba uri umugabo cyangwa se niba uri umugore ufite nyine mu by'ukuri ufite umupartenere wawe mubana mu buzima bwawe. So ariko mu gihe cyose uzi ko ugiye kumuca inyuma, jya ubanza utekereza ibi bintu. Ese kuko mu by'ukuri ibi bintu ngiye gukora, ibi bintu nzabasha kubyirenge cyangwa se ibi bintu bizabaho nzabasha kubyirenge cyangwa se nzabasha kubyakira. So mbere na mbere ko ujya guhemukira umupartenere wawe cyangwa se ujya guca inyuma umukunzi wawe, jya ubanza utekereza ibi bintu. Nubona uzabasha gusupportinga cyangwa se kubyakira cyangwa se kubicamo, aha ibyo ni ibyawe. Si ariko nyine mu by'ukuri banza umenye iki kintu. So menya ko iyo uciye umuntu inyuma mubana cyangwa se umugabo wawe cyangwa se umugore wawe, menya ko ikintu cya mbere burya ushobora kuruzinga mu buzima bwawe ni icyizere. So icyizere ubwawe mu by'ukuri wamaze kukitakariza byarangiye. Kandi burya muri iyi si iyo wabuze icyizere, iyo witakaje icyizere, ni hantu ushobora gusanga n'umuntu mu by'ukuri yiyahuye cyangwa se yiyambuye ubuzima, kuko nta cyizere uba ugifite muri wowe, nta cyizere cyo kubaho uba ugifite. So ahangaha ushobora no kujya guca umugore wawe inyuma, birashoboka ko wamuciye inyuma, ariko byonyine nawe ubwawe nta cyizere ukifite. Umutima uba uhora ugucira urubanza, ni hahandi uhora wumva ko hari ikosa nyine wakoze, hari ikintu nyine muri wowe pe kitameze neza. So yego warabikoze ntiyagufashe, ariko none still wowe ubwawe uhora urwana n'icyo kintu, uhora urwana n'icyo kintu kikurimo. Kandi uzi ko umupartenari wawe mubanye neza, utekereza ko isaha yari yose naramuka bivumbuye hashobora kuvamo ikintu gikomeye, hashobora kuvamo no kubura umuryango cyangwa se kubura uwo mubana. So rero mu by'ukuri niba uri umugabo cyangwa se niba uri umugore, mbere yo kujya guhemukira uwo mubana cyangwa se umukunzi wawe cyangwa se nyine umufiyansaye, uwo mubana muri fiyansaye, kopine wawe cyangwa kope, jya ubanza utekereza iki kintu. Ese naramuka yabimenye bizagenda bite? Se mu by'ukuri ko ngiye gukora ibi bintu, icyizere nimara kugitakaza bizagenda bite mu by'ukuri? So iki kintu rero ni ikintu ugomba kubanza gutekereza mbere y'uko ujya gukora icyo kintu, ukabanza ukamenya ingaruka zizabamo, ko nta hantu zizakwafekta ku buzima bwawe. Kuko tayari iyo wabuze icyizere, tayari n'ahandi ushobora no gusanga umuntu yiyahuye cyangwa se umuntu mu by'ukuri atakikunda, ni hantu ushobora gusanga umuntu akora abayeho nabi bitewe n'ikosa rimwe gusa. N'utuntu tutatunga watakaje uri kwishimisha, ukishimisha mu minota itatu cyangwa se itanu, ariko bikazafekta ubuzima bwawe bwose, bikazatuma ubuzima bwawe bwose burangira wicuza iyo minota itatu yonyine uhemukiye umuntu wawe mubana. So nawe ikindi kintu cya kabiri ugomba kumekinga shoboke neza cyangwa se ugomba kubanza gutekerezaho mbere y'uko ujya guca inyuma uwo muntu mubare cyangwa se umukunzi wawe ujya kumuhemukira. So banza umenye ngo mu by'ukuri akenshi usanga ikintu nyine n'indi ngaruka ushobora kuvamo, ni hantu usanga amarangamutima yawe ni hantu ushobora kurangira yivanze cyangwa se ubuzima bwawe nyine burangiye, kuko ni hantu usanga mu by'ukuri iteka ryose uhora wicira urubanza. So mu by'ukuri handi usanga wibaza ko ufite ubwoba n'uki nyine, ugasanga uhora wumva utameze neza kubera iki kintu cyonyine gusa wakoze. So ni handi wumva se umugore wawe nyine uhora ufite ubwoba, uhora udatuje, nta mutima uba ufite hamwe kubera ikintu wakoze. So rero iki kintu wagakwiye kwirinda, icyo kintu cyo guhemukira umuntu mubana cyangwa se umugore wawe cyangwa se umukopi wawe cyangwa umukopine wawe. So mu by'ukuri mbere yo kuzajya guca inyuma umuntu mubana,
ubanza umenye ko mu by'ukuri uburi ubugiye gukora ikosa cyangwa se ubugiye kwiyangiza ahubwo mu marangamutima yawe, kuko ubwo nyine biba uba wahindutse, uba wavanze nk'imitima ibiri muri wowe, se urumva ko ntabwo uba ukiri wa wundi. Sitini hando umuryango uba urimo urawurimbura, cyangwa se bya byiyumviro bya by'umugore wawe ukunda cyangwa se umukobwa ukunda cyangwa umugabo wawe, ugasanga by'ukuri byarangiye tayari wamaze kurimbura umubano wanyu. Icyo nacyo ni ikintu ugomba gutekereza mbere yo kujya guca umuntu mubana cyangwa se umukunzi wawe inyuma. So nanone ikindi kintu cya gatatu ugomba gutekereza mbere yo kujya gufata umwanzuro wo kujya guhemukira umuntu mubana, akenshi ujye umenya ko mu by'ukuri uta icyubahiro. So ahangaha menya ko icyubahiro cyawe kiba cyagiye nk'umugabo. Niba wahemukiye umugore wawe se ubwo nta cyubahiro uba ugifite. So menya ko mu by'ukuri igihe cyose umugore wawe agufashe cyangwa se akuvumbuye ko mu by'ukuri umuhemukira umuca inyuma, ntabwo azongera kukubaha kuko azabona ko wamuhemukiye. So nanone ashobora no gukomeza mu by'ukuri kukora kandi amukabana cyangwa se nyine akakwereka ko nta kintu nyine bimubwiye cyangwa se akabikora nyine akigira nk'aho bitamubaje ariko aba yababaye. So mu by'ukuri impamvu natafashe umwanzuro wo kuba yanavuma yaba muri ubwo buzima ni uko atekereza ati wenda ni wowe untunze cyangwa se ni wowe utubeje, ni wenda ari dependent kuri wowe pe, bigatuma adafata uwo mwanzuro. Ariko umenya ko n'ubundi aba yababaye igihe cyose n'ubundi aramutse afite ubushobozi cyangwa se abonye uko yakibeshaho uwo muntu, mu by'ukuri ashobora kuba yaguta kubera icyo kintu iryo kosa wakoze. So kuko mu by'ukuri nta muntu n'umwe wishimira umuntu umuca inyuma. So kuki tumva ko ibyo uri gukorera undi nawe bagukoreye wababara? So rero jya wumva ko mbere yo kujya gutekereza icyo kintu jya ubanza umenye ngo se umuntu ngiye guhemukira naramuka abimenye cyangwa se amufashe bizagenda bite, ese mu by'ukuri we abinkoze ngiye ntabwo nababara? So rero jya ubanza utekereza icyo kintu uti wowe babigukoreye byagenda bite. So menya ko igihe cyose ugiye guca umupartenaire wa nyuma ugiye kwangiza icyubahiro, ntabwo azongera kukubaha. Uyu munsi ko yamenye amakosa yawe ukora kandi mu by'ukuri yakubaha, ariko icyubahiro cyawe nyine wakiyiciye ninde wa yutubashye ntawakubaha. So firstly ugomba kwiyubaha wowe ubwawe. So rero n'uburango nibyo bikorwa nta muntu uzakubaha. So nanone ikindi kintu cya kane gishobora gutuma mu by'ukuri umubano wanyu, ikindi kintu ugomba kwitondera mbere yuko ujya guca inyuma umugore wawe cyangwa se umugabo wawe, uba ugomba kubanza ukamenya neza ko ikintu kizakuviramo nanone umuryango wawe ushobora no kurimbuka burundu. So ibaze mu by'ukuri umuryango wawe wari kuzubaka cyangwa se umuryango wari umaze mu by'ukuri umaze kubaka umuryango wawe, umaze gushyira ibintu byawe byose ku murongo, ariko kubera iminota itanu yonyine yakubujije uburyo umuca inyuma muri iyo minota itanu umuryango wawe wose urarangiye burundu. Umuryango wawe ubuze abana babuze umugore wawe, umuryango wari kuzagirana ahantu kure birangiye mu by'ukuri muri iyo minota itanu. Uribaza icyo kintu, si umuryango wamaze imyaka itanu wubaka cyangwa se imyaka icumi ugasaba urangiye mu minota itatu? Si icyo kintu ntabwo wambwira ngo ntabwo wazabura kukicuza ubuzima bwawe bwose. So rero mbere yo kujya gufata umwanzuro cyangwa se gukora icyo kintu, jya utekereza icyo kintu ati si umuryango wanjye nuramvumbuye cyangwa se abana banjye umugore wanjye nimbabura bizagenda, nzabasha kubaho ndafite umuryango, nzabasha kubaho mu by'ukuri nitwa umudivorce kubera ako kantu konyine, cyangwa se muri na couple muri fiance aho biroroshye kuba fiance batari abana. So mu by'ukuri umukunzi ashobora guca inyuma ukaba wajya ugashaka undi, ariko bitandukanye nanone n'umuntu wubatse. Iyo uciye inyuma umuntu mubana mu by'ukuri nta kintu kibabaje nko gukora divorce mu minota itanu yonyine gusa, iminota itanu yonyine wakoresha ugasanga ubuzima bwawe bwose burarangiye. Wiswe umudivorce kubera iminota itanu yonyine gusa utabashije kwihanganira ubuzima bwawe. So rero mbere yo kujya guca inyuma uwo mubana cyangwa se mwashakanye, ntiwaze utekereze iki kintu ati si ikintu ngiye gukora mu by'ukuri nikinyangiriza ubuzima bwanjye bwose bizagenda bite. So ariko nugitekerezaho uba gifata umwanzuro kandi uzasanga mu by'ukuri uzava muri ubwo buyobe uze mu nzira nziza. Sutekereza kugira ngo umuryango wanjye reka iyi ndi itanu nyirengagize ntazahomba umuryango wanjye. Nanone ikindi kintu ugomba kwibuka mu gihe cyose ujya guca umugore wawe inyuma, ugomba gutekereza iki kintu ari cyo cya nyuma tugiye gusorizaho.
mu by'ukuri niba umukunzi wawe mucuma cyangwa se umugore wawe cyangwa se umugabo wawe, uba ugomba kumenya ni mbere yo kujya kuvuga ati ibintu ikizabamo cyose nyine mucinye byose urakenye, ikintu byose kizabamo cyose se nzacyakira, nzihangana kubura umuryango wanjye ntandukane n'abana banjye ntandukane n'umugabo wanjye ntandukane n'umugore wanjye, ibintu nzabasha kubyakira cyangwa se nzabasha gukira kino gikomere. So nufata umwanzuro mu by'ukuri wo kumva ko ugomba kubikora, uzamenye ko ingaruka zose zizavamo uzazirengera. So ariko iyo uhisemo neza ubona ibyiza, iyo uhisemo ibibi kandi ugomba na byo kwakira result yabyo. So rero mu by'ukuri tujye tumenya gufata imyanzuro myiza y'ubuzima bwacu, ni hahandi bizatuma tuzagira ingaruka nziza mu buzima bwacu. Nufata umwanzuro mubi tayari uzafekta ubuzima bwawe bwose burangire nabi kubera ko wahisemo nabi. So rero mu by'ukuri irinde guca inyuma uwo mwashakanye, irinde guca inyuma umugabo cyangwa se umugore wawe, umukunzi wawe, kuko bishobora kurangiza ubuzima bwawe burundu. So rero nibyo mwaguteguriye, niba wabonye video yacu twandikiye muri comment, hanyuma kandi like, niba nanone ibyo mushya kandi subscribe kuri Star TV Show. Ndabakunda cyane, ibiganiro byacu ndabigaruka. Thank you so much.